Urukundo mu bantu rukomeje kubura, rukomeje kubura cyane rwose, aho umuntu usanga amaze nk'igihe kinini cyane arwaye, arembye, ari mu bitaro se cyangwa arwariye mu rugo iwe, ariko mu by'ukuri nta muntu n'umwe ushobora kujya kumusura ngo arebe uko ameze se, nimba yamushyira n'ako gasukari se, yamushyira n'ako gaceri, ariko ni ikibazo kumugeraho. Ariko mu by'ukuri wa muntu inkuru imaze kubageraho ko yatabarutse, nibwo usanga ko bajya bamanukana ibintu bajyanye, ibintu bibabaje cyane, barabijyanye, babijyanye kuri wa muntu wapfuye se, bizamumarira iki ko aba yapfuye, yavuye muri iyi si? Ibintu utamushyira ari muzima, ni gute ugenda ukajya kubimushyira yarapfuye? Tugire urukundo, tugire urukundo rwa kivandimwe kugira ngo tube uburyo ki twaba muri iyi si tuyibayeho neza, atari bya bindi bavuga.